Amahoro amahoro bwoko bw'Imana ndabasuhuje abaherereye mu Rwanda, abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba by'umwihariko ndetse no mu mujyi wa Kigali, abumva ururimi rw'ikinyarwanda muherereye hirya no hino ku isi hose. Ndabasuhuza ubwoko bw'Imana buri muri Amerika, muri Aziya, Europe, Australia. Ndabasuhuje, amahoro y'Imana nagumye abane namwe. Yego n'ubundi nongeye mbahaye ikaze kuri channel ya Irera TV1 kugira ngo twongere dugumye dusangirire hamwe icyo Uwiteka Imana Nyiringabo ashaka ko dusangira, by'umwihariko dusangira ijambo yatumenyesheje cyangwa yadutangarije mu byanditswe byera muri Bibiliya, turebera hamwe ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ubundi nk'uko muri kumwe n'ubwoko bw'Imana, ubwoko bw'Imana duterwa ishyaka no kwiga ijambo ry'Imana no gusobanukirwa icyo Imana Data wa twese ishaka, kugira ngo abe ari cyo dukora, kugira ngo dukore igikwiriye nk'abazagororerwa ingororano mu bwami bw'Imana, nk'abana b'Imana. Kandi ubwoko bw'Imana tuboneka hirya no hino ku isi kubw'ubuntu bw'Imana muri Kristo Yesu, kuko mbere ubwoko bw'Imana bacu babonekaga mu gihugu cya Isiraheli gusa. Ubwoko bw'Imana n'ubundi intego yacu no kumenyekanisha ukuri kw'ijambo ry'Imana, by'umwihariko kumenyekanisha ukuri kw'inzira ijya mu bwami bw'Imana. Yego ubwoko bw'Imana buri gihe, buri hantu, kuri buri gikorwa duhoza umutima ku by'iwacu mu ijuru. Ubundi turi mu kiganiro cyangwa topic yacu dusubukuye, ariyo ya yindi igira iti mbese intego nyamukuru y'ikiremwa muntu kuri uyu mubumbe w'isi yaba ari iyihe? Ariko hari icyo twagiye tuyirebaho mu biganiro byatambutse, hari icyo twagiye tubivugaho, ndetse by'umwihariko ubu ngubu turimo tugenda tugana dusobanukirwa icy'ingenzi cyangwa impamvu yatumye ikiremwa muntu kigenda kiboneka kuri uyu mubumbe w'isi. Kandi turaza dusanga n'ubundi abantu batarabayeho mu gihe kimwe kuri uyu mubumbe, hari ababanjije, kandi abo babanjije babayeho mu gihe cyabo, hariho kondisiyo z'ubuzima mu buryo runaka, mu gihe cyo kubaho kwabo bari babayeho gutya na gutya. Natwe bigenda bidusatira, tukaba turiho muri iki kinyejana cyacu tubayeho mu buzima buteye gutya, kondisiyo z'ubuzima zimeze gutya nk'uko tuzibona, tuziziranyeho, ndetse turiho mu buzima tubona yuko kuri twebwe bugoye, ariko bazadukurikiraho bashobora kuvuga yuko twari tubayeho mu bihe byoroshye cyangwa mu bihe bitworoheye, nk'uko bamwe mu gihe nk'iki ngiki batangaza yuko ababayeho mu gihe cyatambutse bashobora kuba barabayeho mu gihe cyiza cyangwa babayeho mu bihe bigoye, biterwa n'umuntu n'igihe arimo. Ariko si igihe twebwe tugezemo cyangwa igihe turimo kuri uyu mubumbe w'isi, turimo gukora icyo twahamagariwe gukora, cyangwa turimo kugendera ku murongo runaka w'abantu bashyizeho, atari ko Imana yamenyekanishije cyangwa yashyizeho. Rero urasanga kuri Irera TV1, kuri iyi channel yacu, ubwoko bw'Imana muri rusange ku isi yose, dutangaza tunamenyekanisha icyo Imana nyirizina ishaka ko dukora mu gihe tukiriho muri ubu buzima, mu gihe tukiri muri uyu mubiri, mu gihe tukiri kuri iyi si, kuri uyu mubumbe nk'ikiremwa muntu tukiriho. Rero tugiye gusoma n'ubundi ijambo ry'Imana turifashisha muri kino kiganiro. Mbese intego nyamukuru y'ikiremwa muntu kuri uyu mubumbe w'isi yaba ari iki? Tukiri mu gukomoza kuri ibi ngibi bigendanye n'ibyo twavuzeho. Ese yaba ari amafaranga? Yaba ari ubutunzi? Ese yaba ari icyubahiro? Ese yaba ari ukumenywa n'abantu benshi cyane? Turacyari mu gukomoza kuri ibyo ngibyo, tureba ijambo ry'Imana ribishimangiraho, ryerekana yuko atari ibyo ngibyo nyirizina, atari yo ntego nyamukuru y'ubuzima bw'umuntu cyangwa ikiremwa muntu kuri uyu mubumbe w'isi. Tugiye kureba n'ubundi ijambo ry'Imana, turasoma mu rwandiko, mu butumwa uko bwanditswe na Matayo ibice 6:19 kugera ku 21, haravuga hati ntimukibikire ubutunzi mu isi, ahubwo aho inyenzi n'ingese ziburya kandi abajura bacukura bakabwiba. Ahangaha nyirizina hahise hatwereka yuko tudakwiriye kubika ikintu icyo ari cyo cyose kuri uyu mubumbe w'isi cyangwa iyi si turimo. N'ubundi abantu benshi cyane bajya bavuga bati intego yacu ni amafaranga kuri iyi si, cyangwa intego yacu ni ugushaka ubutunzi, cyangwa ni icyubahiro, cyangwa ni ukumenywa n'abantu benshi. Ariko ijambo ry'Imana ryo rirerekana yuko icyo ufite n'icyo utunze kiwuha agaciro kiremereye. Si ngombwa yuko ukibika hano mu isi, si byo. Kukibika mu isi ni ubuyobe, kukibika hano mu isi ni ikinyoma, n'uwabikwigisha n'uwabikubwira yaba kuyobya, kuko ijambo ry'Imana rirabibuzanya rivuga riti ntimukibikire ubutunzi mu isi,
aho inyenzi n'ingese ziburya kandi abajura bacukura bakabwiba. Yego, abikweretse neza cyane. Yego. Dukomeje uyu murongo ubivugaho ngo ahubwo mwibikire ubutunzi mu ijuru, aho inyenzi n'ingese zitaburya n'abajura ntibacukure ngo babwibe. Ahubwo tubonye, dutangarijwe, tumenyeshejwe, ibi ngibi byamenyeshejwe n'abatubanjirije, yuko ngo dukwiye kwibikira ubutunzi bwacu mu ijuru. Ese ni gute ubundi ubutunzi bwawe, amafaranga yawe, icyubahiro cyawe, uku kumenyekana ukwiriye kubibitsa mu ijuru, aho inyenzi n'ingese bitabasha kugera cyangwa bitakwangirika, cyangwa aho bibasha kugira agaciro mu buryo bwuzuye, cyangwa aho waba urimo gukora icyo wahamagariwe noneho ku isi? Yego, urasanga nujya muri Matayo ibice 25 ku murongo wa 31 ugasoma ugakomeza hepfo, harakwereka nyirizina uburyo ukwiye kubitsa ubutunzi bwawe mu ijuru, uburyo ukwiye kubitsa amafaranga yawe mu ijuru, uburyo ukwiye kubitsa imyambaro ufite myinshi cyane mu ijuru, uburyo ukwiye kubitsa ibyo kurya utunze byinshi mu ijuru kandi uri hehe? Mu isi. Haraza kukwereka uburyo ukwiriye kubika amafaranga yawe mu ijuru kandi uri mu isi. Haraza kukwereka aho muri Matayo ibice 25 umurongo wa 31 ugasoma ugakomeza, harakwereka buryo ki uraza kubika icyubahiro cyawe mu ijuru, uraza no kubika kumenywa n'abantu benshi, uraza kubika y'ubwo butunzi bwawe bukubiye mwaho ngaho bwose. Aho ngaho haraza guhita habikwereka yuko ariho ukwiriye kubitsa ubutunzi bwawe, ngo ahubwo mwibikire ubutunzi mu ijuru, aho inyenzi n'ingese zitaburya n'abajura ntibacukure ngo babwibe. Kuko aho ubutunzi bwawe buri ariho n'umutima wawe uzaba. Aho ubutunzi bwawe buri cyangwa aho icy'agaciro cyawe kiri, niho n'umutima wawe, niho umutima wawe uhora urehereza, utekereza, uganisha icyo ukoze cyose ushaka kukiganisha aho ngaho. Rero n'ijambo ryerekana yuko buri kimwe cyose wakagombye guhoza umutima kucyerekeza kukibitsa mu ijuru. Urasanga n'ubundi intego ihuza n'intego y'ubwoko bw'Imana, nk'aho intego y'ubwoko bw'Imana n'ubundi usanga buri gihe, buri hantu, kuri buri gikorwa duhoza umutima ku by'iwacu mu ijuru. Kubera iki? Niho ubutunzi bwacu buri, niho tububitsa. Amafaranga, imyambaro dufite, ibyo kurya byinshi twaba dufite, amacumbi menshi twaba dufite, icyubahiro twaba dufite, kumenywa n'abantu kwinshi kw'abantu benshi twaba dufite, ntabwo tubibitse inaha mu isi nk'ubwoko bw'Imana, tubibitse iwacu mu gihugu cyo mu ijuru. Yego, ijambo rikomeza ryerekana ngo kuko aho ubutunzi bwawe buri ari naho umutima wawe uzaba. Rero intego y'ubuzima bw'umuntu ku isi ntabwo ari ubutunzi cyangwa kuburundanyiriza hano ku isi, ntabwo ari amafaranga, si icyubahiro, si no kumenywa n'abantu benshi. Ahubwo icyo ijambo ririmo kutwereka tugomba gukora ni uko tugomba kubibitsa, cyangwa icyo twahamagariwe, cyangwa intego nyamukuru iraziganisha n'ubundi yuko tugomba kubitsa ubutunzi mu gihugu cyo mu ijuru. Ese ni gute uraza kugira agaciro, cyangwa uraza kuba urabasha kubitsa ubutunzi mu bwami bw'Imana? Icya mbere uri buze gukora, twabivuzeho kuri iyi murongo wa Irera TV1 mu biganiro byatambutse. Yego, ikiganiro cyerekana yuko ubwo kikwerekana kwibaruza, cyangwa kuba umwana w'Imana, cyangwa kuba umuragwa w'ubwami bw'Imana, cyangwa kuba ufite urufatiro, cyangwa kuba ufite ikibanza mu ijuru, cyangwa kuba ufite inyubako mu ijuru yakagombye kubikwamo ibyo ngibyo, cyangwa kuba uri umuragwa w'ubwami, kuko n'ubundi ubaye umuragwa ubu uzasangayo ibyo ngibyo. Ariko mu gihe utaraba umuragwa w'ubwami cyangwa w'ijuru, ntabwo ibyo ngibyo wabona uko ubibitsayo n'ubundi. Kugira ngo ubone uko ubibitsayo n'ubundi, uraza gusanga ijambo ribikwereka uburyo ki wakwibaruza cyangwa wakwishyira ku rutonde rw'ababasha kubitsayo ubutunzi. Yego, kugira ngo ubashe gukora icyo ijambo ry'Imana rigusaba muri Matayo ibice 25 ku murongo wa 31 gukomeza, uraza kubiheshwa nuko uraba wabyawe ubwa kabiri, cyangwa wavutse ubwa kabiri, wabaye icyaremwe gishya. Icyo cyaremwe gishya, ko wabaye icyaremwe gishya cyangwa nk'uko twabaye icyaremwe bishya, biguhesha kuba ufite uburenganzira bwo kubitsa ubutunzi mu gihugu cyo mu ijuru, aho inyenzi n'ingese zitabasha kurya ubutunzi bwawe, bitabasha kurya amafaranga yawe, bitabasha kurya ubutunzi bwawe, icyubahiro, kumenywa na benshi, buri kimwe cyose waba ufite cy'agaciro. Rero urabanza uba ufite icy'agaciro, ari cyo cyo kugira gute? Kuvuka ubwa kabiri, kuko nibwo uraba ubaruye mu babasha kubika
ubutunzi bwawe waba ufite bwose mu gihugu cyo mu ijuru, aho inyenzi n'ingese n'abajura batabasha kubigeraho, gukora kuri ubwo butunzi bwawe. Irindi jambo ry'Imana rikomeza kubyerekana uburyo ki wakwibaruza cyangwa wavuka ubwa kabiri, cyangwa waba umuragwa w'ijuru, aho wazasanga ubwo butunzi bwawe warabubikijeyo. Ijambo riri muri Yohana ibice 3, niyo wahera ku murongo wa mbere kugera ku wa 21, harakwereka buryo ki uraza kuvuka ubwa kabiri ukaba baye ikiremwa gishya, cyangwa ubaye umuragwa w'ijuru, n'ibyo ukora mu isi ukabona uko ubibitsa aho mu bubiko bwawe mu ijuru. Rero ijambo ryaho mu bice 3 Yohana umurongo wa 14 niho havuga kugera ku wa 16 ngo kandi ngo nk'uko Mose yamaritse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo abone guhabwa ubugingo buhoraho. Yego, ngo abone guhabwa ubugingo buhoraho. Urumva ikigweshe ubugingo buhoraho ni uko wizera Yesu Kristo ko yagupfiriye ku musaraba i Golgotha, yuko yapfuye azira ibyaha byawe. Yego, icyo gihe iyo umwizeye nk'umucunguzi wawe, ubwere bwe bubarwa kuri wowe, ukaba ubaye icyaremwe gishya. Ijambo ry'Imana mu bice 3 n'ubundi muri Yohana umurongo wa 16 naho hakomeza havuga hati, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana we w'ikinege, kugira ngo umwizera yego atarimbuka ahubwo abone guhabwa ubugingo buhoraho. Rero uraza usange kwizera nibyo biraguhesha kuba ubaruye, cyangwa ubonye ububiko, cyangwa ubonye ikibanza mu bwami bwo mu ijuru, ari no babasha kubitsa ubutunzi bwawe bw'icyagaciro utunze mu isi, aho inyenzi n'ingese n'abajura batabasha kubigeraho. Yego, rero tugiye kureba ijambo ry'Imana icyo riraza kuvuga n'ubundi ku by'intego nyamukuru y'ikiremwa muntu kuri mubumbe w'isi. Muri Luka, yego, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice 12 umurongo wa 13, tugiye kureba iki ijambo rihavuga kugera kuri 21. Haravuga ngo nuko umuntu umwe wo muri iryo teraniro aramubwira ati, mwigisha, bwira mwene data tugabane imyandu. Nawe aramusubiza ati, wa mugabo we, ninde wanshyiriyeho kuba umucamanza wanyu, cyangwa ngo ngabanye ibyanyu? Aramubwira ati, mwitonde kandi mwirinde kwifuza kose, kuko ubugingo bw'umuntu butava mu bwinshi bw'ibintu bye. Yego, ahangaha Yesu Kristo yerekanye yuko nawe intego nyamukuru atari imitungo, ibyo abantu batunze bafite, amafaranga, ibyubahiro, kumenywa n'abantu benshi. Aho hano Yesu Kristo yabivuze neza, aramubwira ati, mwitonde kandi mwirinde kwifuza kose, kuko ubugingo bw'umuntu butava mu bwinshi bw'ibintu bye. Yego, ubwinshi bw'ibintu utunze sibyo biraguhesha kuba waba icyaremwe gishya, cyangwa wazaragwa ubugingo buhoraho. Oya, cyangwa ngo bibe byaguha amahirwe yo kuzaba mu ijuru, cyangwa yo kwemerwa n'Imana. Si icyo. Yesu Kristo yamukuriye inzira ku murima. Yesu Kristo uyu nguyu yaramubwiye ati, nibishoboka icyo ngicyo si cyo cyanzanye, kuko yaramubwiye ati, kuko umwe wo mu iteraniro, muri iryo teraniro aramubwira ati, mwigisha, bwira mwene data tugabane imyandu. Na Yesu Kristo ahita amubwira ati, wa mugabo we, ninde wanshyizeho kuba umucamanza wanyu, cyangwa ngo ngabanye ibyanyu? Yesu Kristo nawe iby'imitungo sibyo byari byamuzanye n'ubundi kuri uyu mubumbe w'isi, ahubwo kuri 5 ahita aramubwira ati, mwitonde kandi mwirinde kwifuza kose. Yes, ngo kuko ubugingo bw'umuntu butava mu bwinshi bw'ibintu bye. 6 akomeza avuga ati, nuko abacira umugani ati, Yesu Kristo abacira umugani, hariho umukungu wari ufite imirima irumbuka cyane, nuko aribaza mu mutima we ati, ndagirane ko nafite aho munika imyaka yanjye. Aribwira ati, ndabigenzanya, ndasenya urugarama rwanjye, nubake urundi runini, abe arimo munika imyaka yanjye yose n'ibintu byanjye. Nibwo nzibwira nibwo nzabwira umutima wanjye ni, mutima, ufite ibintu byinshi,
bibikiwe imyaka myinshi, ngaho ruhuka urye unywe unezerwe. Ariko Imana iramubwira iti, wa mupfu we, iri joro uranyagwa ubugingo bwawe. Ibyo wabitse bizaba ibyande. Nuko umuntu wirundaniriza ubutunzi amera, atari umutunzi mu by'Imana. Nguyu mugani yaciriye uyu muntu yababwiye mwiza cyane ubisobanura neza. Aho uyu mutunzi yari afite ibintu byinshi cyane, avuga ati agiye kugubwa neza, ngo aruhuke, ngo arye anywe, ngo anezerwe. Ariko wumva icyo Imana yahise imubwira ati, wa mupfu, muri iri joro uranyagwa ubugingo bwawe. Urumva icy'agaciro ni ubugingo. Icy'agaciro ntabwo intego nyamukuru si ubutunzi, si amafaranga, si ibyo wiringiye, si abo wiringiye, si icyubahiro, si ukumenywa na benshi, ahubwo igifite agaciro ni ubugingo. Ese ubugingo bwawe buri kuri wowe rufatiro? Kandi ko turasanga urufatiro ari Yesu Kristo. Kandi kugira ngo Yesu Kristo akubere urufatiro, ni uko wizera yuko yagupfiriye ku bw'ibyaha byawe, ukaba ubaye icyaremwe gishya, uvutse ubwa kabiri, ubaye utunze gukiranuka kw'Imana. Birakwiye yuko rero ahangaha dusobanukirwa nyirizina byimbitse, aricyo kintu turimo kurebaho cyane. Ariho usanga buri umwe yigana mugenzi we avuga ati, runaka ageze kuri ibi, njyewe ndagera kuri ibi ngibi ryari, njyewe nzagera kuri biriya ryari. No, reba nyirizina ubundi icyo Imana irimo kugusaba gukora, cyangwa nk'intego nyamukuru y'ubuzima bwawe ku isi, ni iyihe Imana irimo kugusaba? Ushobora kwirukanka mu bandi cyangwa ukagenda mu muvuduko w'abandi, ariko nyirizina wowe uri wowe ubwawe, reba icyo wowe Imana irimo kugusaba gukora, aba ari icyo ukora. Wigendera mu murongo w'umuvuduko w'abantu benshi cyane barimo gukora, ahubwo wowe nyirizina nk'uko uri ikinege cyangwa wihariye ku Mana, icyo urimo gukora icyo ari cyo. Hari ijambo ry'Imana kuri uyu mugani Yesu Kristo yabaciriye, yerekanye yuko uyu muntu mu gihe arimo kwiringira ibyo atunze n'ibyo afite, ngo agiye kurya anywe, ngo aruhuke anezerwe, Imana yamweretse yuko ngo ari umupfu. Ngo ari umupfu. Ku bw'ibyo ngibyo niyo mpamvu n'umuntu waba urimo kureba ku mafaranga menshi yaba atunze, ku butunzi yaba afite, ku cyubahiro yaba afite, ku ijambo yaba afite, ukumenyekana kwagutse yaba afite, ijambo ry'Imana ririmo kwerekana ngo ni umupfu cyangwa ntari mu murongo wa nyawo, kuko atarimo gukora igikwiriye, kuko ubugingo atari bwo arimo guha agaciro, kandi ubugingo ari bw'umuntu nyirizina. Hano ijambo ryahise rivuga ngo, wa mupfu we, muri iri joro uranyagwa ubugingo bwawe. Ibyo wabitse bizaba ibyande. Aho ngaho se wowe wahasubizaho iki? Niyo wanyura muri comment ukadusubiza, nta kibazo. Ni ugufashanya nk'ubwoko bw'Imana kugira ngo turusheho gufatikanya kandi twambare imbaraga tugendera mu murongo umwe, nk'aho Imana Nyiringabo ku cy'Imana ishaka yuko dukora cyangwa dusobanukirwa. Hepfo hakomeza hagira hati kuri 21, niko umuntu wirinda niko umuntu wirundaniriza ubutunzi amera. Yego, umuntu wirundaniriza ubutunzi niko amera, atari umutunzi mu by'Imana. Icy'ingenzi rero gikuru gikwiriye ni ukuba umutunzi mu by'Imana, kandi niwaba umutunzi mu by'Imana udafite urufatiro rwo Yesu Kristo, kandi nabwo ubiheshejwe nuko wizera ko yagupfiriye ku bw'ibyaha byawe, ndetse ugahita uba icyaremwe gishya, ukaba ubaye uvutse ubwa kabiri, ukaba ubaye utunze gukiranuka kw'Imana nyirizina ishaka, ukaba ufite umugabane mu gihugu cyo mu ijuru, ukaba ubonye n'ubona aho wakabitse ubutunzi bwawe, wakabitse ibyo utunze byo muri iyi si. Yego rero ndabashimiye kuko mukunda kubana natwe muri bino biganiro tunyuza kuri Irera TV1. Birakwiye yuko ujya muri komenti ukandika igitekerezo cyawe, ukajya muri comment ukandika ikibazo cyawe wagira ku byo twaganiriye cyangwa no ku bindi waba wibazaho, ndetse ukanandika utanga inyunganizi, yego, ku biganiro tuba twavuzeho, ndetse n'igishyashya waba ushatse gutangaza. Ndabashimiye cyane. N'ubundi bino biganiro dukunda kunyuza kuri iyi Irera TV1, tureba ku cy'Imana Nyiringabo ishaka yuko twakagombye kumenya kandi tugomba gukora. N'ubundi ikiganiro twari turimo ni ukureba ati mbese intego nyamukuru y'ikiremwa muntu kuri uyu mubumbe w'isi yaba ari iyihe. Turimo tugenda tubona
tugana ku bisobanuro byimbitse kandi ku by'intego tugomba gukora muri iyi si turimo. Ndabashimiye cyane, mwari muri kumwe n'ubwoko bw'Imana Sibomana Anastase, mugenzi wanyu muri iki kiganiro. Ndabashimiye. N'ubundi bwoko bw'Imana duterwa ishyaka no kwiga ijambo ry'Imana no gusobanukirwa iby'Imana Data twese ishaka, kugira ngo dukore igikwiriye nk'abazagororerwa ingororano nk'abana b'Imana mu bwami bw'Imana. Yego, ubwoko bw'Imana tuboneka hirya no hino ku isi kubw'ubuntu bw'Imana muri Kristo Yesu. Kuko mbere Yesu Kristo ataraza mu isi, ubwoko bw'Imana cyangwa abacu babonekaga mu gihugu cya Isiraheli gusa. Rero ubwoko bw'Imana buri gihe, buri hantu, kuri buri gikorwa duhoza umutima ku by'iwacu mu ijuru. Yego, ndabashimiye cyane. Mwari muri kumwe na Sibomana Anastase, ubwoko bw'Imana. Amahoro y'Imana n'ubuntu bw'Imana bigwire muri mwe, mubiheshejwe no kumenya Imana na Yesu Kristo umucunguzi wacu. Murakoze cyane.